ariko mbanze mvugane gato n'abari hejuru y'imyaka 40 niho bashobora kumva neza yuko indirimbo natwe twayiririmba nk'abanyarwanda ntabwo twe twari baburoni ariko twarahandi hameze nk'ibaburoni abanyarwanda barengeje y'imyaka cyane cyane bavukiye mu mahanga reka mbanze mvuga bavukiye mu Buganda abari barahungiye mu gihugu cy'Uganda ababyeyi babo barahunze muri 59 bakisanga mu buhungiro ndibaza ko mudashobora kwibagirwa ubuzima bushaririye bukomeye mwagiriye mu nkambi za Rwamwanja na Kivare cyakawana cyakatu ibuga gahunge na cyangware ndibaza ko mudashobora kwibagirwa imana yabatabariye hari hameze gutyo imvugo mwakoreshaga gusa yari imwe yaravugaga ngo twarabonabonye imana ishimwe ko yadukijije ikatugara mu gihugu cyacu ntidushobora kwibagirwa bari barahungiye muri Tanzania nabo bahoraga bavuga ngo ubuzima buranze bari barahungiye mu nkambi zitwa za Kimuri na Kwenda muri Karagwe ndetse n'abari baratujweho bita muri Mwese muri Mpanda ababo bari barirukanywe na Perezida Mobutu maze arabakira Nyerere namwe ndibaza ko mudashobora kwibagirwa ko Imana yatugaruye mu gihugu ikongera ikakiduha ntabwo dushobora kwibagirwa bari i Burundi aba nabo ubuzima bushaririye bagiriye mu nkambi za Kayongozi Muramba Nyarunazi na Mushiha tutibagiwe bagiye mu Mushasha Cibitoki Bubanza na Bujumbura mwakibagirwa se uburyo gutsinda ikizamini cy'amashuri abanza byasabaga umugabo wigasiba undi bamwe bagatsindira kuri 40 namwe mugatsindira kuri 70 Imana ishimwe ko yatugaruye mu gihugu cyacu abari barahungiye muri Congo ndibaza ko mutakwibagirwa na busa ubuzima bwari bukomeye bagiriye mu nkambi ya ahitwaga Karongi muri Karehe bibwe Masisi Jomba abagize ngo birwanyeho bakoresheje article 15 mu butu yabigishije bahungiraho bita mu birere kadutu na nyawera imana ishimwe ko yatugaruye mu gihugu cyacu haleluya ntabwo twakibagirwa amazina mabi abanyarwanda bari bafite muri ibyo bihugu abahungiye Uganda iyo bavugaga umunyarwanda baravugaga ngo akanyarwanda akantu kadafite icyo kavuze abahungiye muri Congo iyo umunyarwanda yagiranye ikibazo n'umwenegihugu yaramubwiranga ngo we munyarwanda kabira mucafu abatumva igiswahili biravuga ngo umunyarwanda n'ubwoko bw'umwanda naho abahungiye i Burundi iyo bagutukaga barakubwira ngo wa munyarwanda we munyagobo turashimira Imana yuko yadukuyeho izina ribi haleluya uyu munsi ntabwo mvuze abo ngabo gusa bahunze muri 59 nk'aho aribo bafite ishimwe ryo gushimira Imana oya ntitwakibagirwa 94 nyuma ya genocide abanyarwanda bikoreye uturago abandi bahetse abana bamwe berekeye muri Congo abandi bagiye Tanzania namwe Imana yabagaruye mu gihugu ntabwo twabyibagirwa munyemere namwe mbibutse ubuzima bushaririye macinya ndetse nakorera zari mu nkambi muri Sud Kivu nibuke muri Sud Kivu hari nkambi ya Hongo Inera Adikivu na Kashusha Imana ishimwe kuyabagaruye mu gihugu cyacu ntabwo twakwibagirwa abari mu nkambi muri Nord Kivu Mugunga Kibumba Sake Kayindo na Katare Imana ishimwe kuyabagaruye mu gihugu cyacu izi nkambi zaze gusenyuka muhuriraho bita Tingitingi ndetse na Kisangani na Mbandaka ubuzima bwari bubi ariko Imana ishimwe kuyabagaruye mu gihugu cyacu twese hamwe dufatanije nk'umuntu umwe turabwira Imana ngo uragahezagirwa uri Imana ikwiriye icyubahiro waduhaye igihugu kandi turi bamwe nk'abanyarwanda aba ni abahungiye Congo abahungiye Tanzania nabo bagiye berekeje muri Karagwe abangaba batuye aho bita mu nkambi zitwa hari inkambi zitwa Benako ndetse naho bitaga Chabalisa aha naho hari ubuzima bubi ababona arabirebeye n'amaso bose bari barwaye imvunja ibirenge bizaratambitse Imana ishimwe abari bameze batyo barangije kwiga kaminuza n'abagabo ndetse n'abagore Imana yacu ihimbazwe bavandimwe ibyo mbivuze ngo twongere twibukiranye yuko Imana yaduhaye igihugu twese kandi tuza akababaro twari dufite muri izo nkambi turi muri shitingi mutugonyi kuzatura mu nzu ari iby'abandi atari ibyacu ariko Imana ishimwe ko abanyarwanda uyu munsi uretse no gutura mu nzu gacaca yabaye umugani Imana yacu ihimbazwe cyane turashima Imana yaduhaye igihugu munyemerere nongere abo mvuze n'abari mu mahanga
ndashimira Imana kubwa ingabo zawo zari za APR Inkotanyi zabahoje igihugu zigahagarika jenoside nta wabizibagirwa mbega tuvuge abari mu nkambi hirya no hino mu gihugu mbega twabona ururimi dukoresha tuvuga agahinda katagira izina abarokotse jenoside bari bafite mu Rwanda isengesho ryari rimwe ngo icyame ubuzima ndimo ukaba ari inzozi ariko Imana ishimwe ku uyu munsi yaduhanaguye amarira ikatwibagiza ibyo byose ndashimira Imana ibintu bibiri by'ingenzi icyambere ndashimira Imana ubuyobozi bwiza yaduhaye bwatumye birenga ubwabo bagashyira imbere inyungu z'igihugu bagashyira imbere ubumwe n'ubwiyunge abanyarwanda tukaba turi umwe igihugu cyacu kiba kiduteye ishema icya kabiri ndashimira Imana kubw'itorero byari bigoye kongera kuvuga ibyiringiro nyuma y'ibyago n'amahano ya jenoside yakorewe abatutsi uwitwa Musenyeri Rucyahana Rafael yaravuze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamubajije ngo ni gute abanyarwanda mutinyuka kuvuga Imana kandi muzi ibyababayeho aravuga ngo twebwe abanyarwanda ngo twahisemo kuvuga ibyiringiro tugihagaze ku mibiri y'abacu batazaho bashinguye kandi tutaranabona n'imibiri yacu n'iki Imana yadukoreye twavuze ibyiringiro kandi ntabyo tubona byatwiringiza ndashimira Imana kubw'itorero bashumba muraho ndagira mbabwire ngo turabubaha mwarakoze kutubwira ubumwe n'ubwiyunge mwarakoze kutubwira ubutumwa bw'isanamitima mwarakoze kutubwira ko Yesu atadutaye mwarakoze kongera kutubwira ko bigishoboka none uyu munsi ijuru ryaraceye Yesu yaratumurikiye ibyiringiro birahari ntabyibone dufite Kristo Yesu n'umwami navuze ngo ndavugana n'abakuru nyemera none mu minota dusigaranye mvugane n'abakiri bato abo ngabo nibazi kashusha nta nubwo bazi rwa mwanje ntabwo bazi Chabalisa nibazi na Kayongozi bo bavukiye mu bisubizo ni mu matara ya yandi ambasade yatubwiye ntabwo bazi umwijima nibaza gatadoa kandi koko ni byiza nibyo twabifurizaga abana bacu bari umuntu bacu namwe ariko hari ubutumwa bwanyu ubutumwa buri mu gitabo Mose yavuze ubwo yandikaga abwira abisiraheli munyemerere ubutumwa tubusome nibwo bwerekeye namwe abakiri bato ni mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri ibice 18 uhereye ku murongo wa 10 aravuga ngo uzarya uhage uzishimira Uwiteka Imana yawe igihugu kize yaguhaye wirinde ntuzibagire Uwiteka Imana yawe ngo utitondere ibyo yategetse n'amateka yayo n'amategeko yayo ngo utegeke uyu munsi numara kurya ugahaga ukamara kubaka amazu meza ukayabamo inka zawe n'imikumbi yawe n'ifeza zawe n'izahabu zawe n'ibyo ufite byose bigwiriye Imana yacu ishimwe uzirinde umutima wawe we kwishyira hejuru ngo wibagirwe Uwiteka Imana yawe yagukuye rwa mwanje yagukuye gahungi yagukuye Kayongozi ababyeyi baho bari baruhiye ntuzabyibagirwe hano ho handitse ngo yagukuye mu Egiputa reka ndekera hangaha bavandimwe bari umuntu bacu rubyiruko mu gikura turagira ngo tubabwire ngo nimuzibagirwe iki gihugu aho cyavuye nimuzibagirwe ngo mwongere murengwe ngo mwemere amacakubiri yinjira rubyiruko nimuzibagirwe ngo murengwe mwibice ibyaha kubera ko ibyaha bikoze isoni amahanga yose Salomo yaravuze mu bwenge bwe byinshi aravuga ngo gukiranuka gushyira ubwoko hejuru ngo ariko ibyaha byo bikoze isoni amahanga yose gutsindwa kw'igihugu nigiye gitangiye kwibagirwa gukiranuka bavandimwe imibare ishyirwa hanze na za ministeri zitandukanye iteye inkeke imibare ivuga urubyiruko rukoresha ibiyobyabwenge iteye inkeke imibare y'abakobwa n'abana bato babangavu baterwa inda batarageza imyaka iteye inkeke imibare ya divorce iteye inkeke imibare y'abiyahura iteye inkeke imibare y'abafite urwego mu mutwe iteye inkeke bavandimwe bari umuntu bacu bitazasigara ari sloga yuko tuzakomeza tugasigasira ibyagezweho nyamara turimo dupfa ntabwo urubyiruko rwubaka igihugu ari urunywa ibiyobyabwenge ntabwo urubyiruko rwubaka igihugu ari urusinda reka da ubundi byo twaba turimo twikirigita tugaseka niyo mpamvu gukiranuka niko kuzashyira u Rwanda hejuru kwirinda ibyaha niko kuzashyira u Rwanda hejuru kuko gukiranirwa gukoze isoni amahanga yose ariko gukiranuka ko ndako gukiranirwa gukoze isoni amahanga gukiranuka gushyira Imana yacu hejuru Imana yacu ihimbazwe ngana ku musozo rero ngana ku musozo mbega twakora iki niki twakora rubyiruko bagenzi banjye uwitwa Yesaya yaravuze ngo muri Zaburi ya 51 aravuga ngo ujya wibuka urwobo wacukuwemo ngo n'urutare wasatuweho nshuti yanjye ntituzibagirwa aho twavuye aho tugana ni heza kurutaho ariko twe kwisenyeraho gusa ndibaza ko atari njye njyenyine fatanije n'abandi kubwira abatuyobozi bacu
kubwira ababyeyi bacu kubwira abayobozi b'itorero yuko twiyemeje ntabwo tuzasigasira gusa ibyagezweho ahubwo tuzabikuba inshuro nyinshi ntabwo tuzasigasira gusa ibyagezweho ndizera ko mu 2030 tuzaba na 30 ndavuga imyaka 30 iri imbere atarejo bundi mu mwaka wa 2060 tuzaba dufite amastade menshi tuzaba dufite imihanda hejuru no mwe hasi tuzaba twarubatse amashuri atangaje ntabwo tuzasigasira gusa ibyagezweho ahubwo tuzabikuba cyane ndizera ko nzaba mfite imyaka nka 70 ahari icyo gihe nange nzaba mpari turi muri Rwanda shima Imana tureba ko ibyagezweho twabikubye inshuro nyinshi Imana yacu ishimwe nkuko navuze ibyaha bikoze isoni amahanga yose ariko nanone nta muntu n'umwe ubasha kwikiza ibyaha niyo bakumbura umusinzi ntabwo nguciriye witeka nkubwire inshuti yanjye nta muntu n'umwe wikiza ibyaha ahubwo nicyo cyatumye Bibiliya ivuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane zatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho kuko itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi witeka ahubwo yamutumye ngo bazamwizera bose bazakizwe nawe Pawulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo mwana wanjye mu rwandiko rwa kabiri ibice biri umurongo wa 8 ngo ndakwinginga ngo ujya wibuka Yesu wakomotse mu rubyaro rwa Dawidi agapfa akazuka nkuko ubutumwa bwiza twahawe bivuga Yesu Kristo yagaragariye gukiza ibyaha Yesu Kristo yaje gufasha abatishoboye Yesu Kristo yaje guhindura umutima Yesu Kristo yazanye ibyiringiro Yesu Kristo niwe kuzuka n'ubugingo Yesu Kristo niwe zina ryiza Yesu Kristo niwe shusho y'Imana itaboneka Yesu Kristo niwe nsinzi y'abamwizera Yesu Kristo niwe byiringiro by'u Rwanda bavandimwe rubyiruko mungana nanjye n'abakiri bato nagira mbabwire ngo uru Rwanda tuzarurinda nta kabuza tuzarinda mu buryo bwose bamwe bari mu mutekano abandi bari mu buvuzi abandi mu buyobozi natwe abapastori tuzarinda igihugu cyacu tuzakirinda ikibi cyose impamvu si iyindi mwatubwiye ibyiringiro mugihagaze ku mibiri y'abantu ntabwo tuzabura kuvuga ibyiringiro duhagaze mu mayetaje tuziringira Imana kandi tuzayivuga nta kabuza uyu mwami w'abantu tuzamwamamaza niwe agakiza kacu niwe ukiza abadashoboye niwe utabara ubwo itatwinye umwana wayo Yesu nizabura kumuduhana n'ibindi byose Imana ibaho umugisha Imana ibaho umugisha Imana ibaho umugisha Amen.